Aha hantu nahiciye Abatutsi batatu hano mu rwibutso rwa Murambi. Kuri urwibutso, abantu ubundi nishe muri rusange, harimo na batatu ba hano, abantu icyenda. Twebwe ubwoko bw'Abahutu nitwe twishe ubwoko bw'Abatutsi. Ntabwo ari inkuba yabakubise, ni twebwe twabishe. Ndakubwira ko izi mpande zose zari zakikijwe kugira ngo usimbuka asimbukire muri bya bitero. Uko niko Interahamwe mwese mwabaga mumeze? Buri muntu yashumikaga ukwe. Buri Ariko muhutu jyewe wese, nuko nari yaba nashoboye. Abahutu, jya ubivuga mu mazina yabyo. Igitero cyo kuwa 21 z'ukwezi kwa kane 94 cyo kwica Abatutsi hano i Murambi, ni uko mwagikoze? Uko twagikoze, ariko hari n'ababifataga bakabyambara no mu mikandara. Jyewe nakoraga kuri bariyeri mu Kabeza, muri Terumbure. Bariyeri ishinzwe iki? Yategaga Abatutsi baje hano tukabica. Maze twagendaga tugenda gutya. Ariko abajandarume bafite bari hejuru yacu, bafite imbunda, barasama. Mu gihe Abafaransa bazaga aha, hari ikintu twari twasimbutse ariko gize kigaruka mu bwonko bwanjye. Tumaze kwica Abatutsi, bazanye imodoka Caterpillar yari ivuye muri Minitarape, iraza icukura ibiroba haruguru aha byari bihari, ari nabwo mubona cya kindi twaciwe hariya. Bazana abanyururu bari bakiri muri gereza, bakarunda ya mibiri y'Abatutsi twishwe, ya Caterpillar ikayora, ikagenda ikajugunya muri bya biroba. Barangije izana itaka, iza kurenzaho. Ibyo byabaye mbere y'uko Abafaransa. Ni abantu bapakiwe, nibuka ni batatu, ni akajugujugu y'Abafaransa, bavuga ngo barajya kubata mu Nyungwe. Abatutsi bose wabonye, ntawe wagiye kwica akirukanka akagucika? Hari abancitse. Bagucitse kubera iki? Habaye iki? Wari umusore ufite ibikoresho. Nabo bari abasore, bakirukanka bakansiga.